baraseka naho babifatiye ni umuntu waza kuba perezida wa Kongo utazi n'umuryango uko ngana nimwebwe wumva ko nsana umuntu wize wigishijwe n'Imana n'Imana yanigishije muri mubabwira nigishije kwa Nyamurangwa ngo ndangize sohotse agiye kunakira hano torero rya Mishakurari ndarize hano Abanyarwanda baturiye muntu kituma yatubeshe ngo ntiyize bati yarangije ndetse kaminuza Imana cyangije bakaba bari kumwe na munyamahoro ramuntu Saruhembe bati ndiyize Saruhembe ati ni data bukwe uriya mugore wanjye ni wa mukuru munyamahoro ati njyewe ni data wacu babona kwemera ariko narabigishije mukororo warubamaze kandi nzanyatira Bibiliya ikazibotsa kabisa izibotsa none gaga ko bari abasitaga ndarabarira babivuze ni none ruberwa ngo aje guhagarara Kongo wamugaza abasita arabaza umuryango w'abasita tinareka yadangazite aracyari kure ntazanatorwa ndahakana ngo mama rendi nari narabwiye batirukenirwa niwe wari waratanga byatwaye umwana wari nakiko wari nakiko mikuba yarabizanye hano amaze kucuzuza agiye kugabura basanze abasita turinzi 10 kandi kazigira abasekuruza babiri batatu none yarabijyanye yaranamfoto n'ifoto yanjye kuko ari wabitangiye yarabijyanye none ibyo ngibyo mbaza nibarangiza azaza ahereza inzu gitanga yazabizana n'izo z'ugitanga urinzu none se wenda none namwe wowe niba abanyabyinshi muba uzazana igitabo cyabo oya nje nzakuzanira igitabo cy'abanyabyinshi baragikoze igitabo cy'abanyabyinshi abadakizane aho igitabo cy'abasita njyewe ndavuga ayo mazu 10 y'abasita mbwira ayo mazu 10 y'abasita cyangwa se umbwire uko muvukana basita turi benshi hariho abagwera amazu y'abasita inzu ya mbere nitwe bakuru bandi twebwe n'abatenderi nitwe tuvukana muri abatenderi twebwe n'abatenderi turi na rutenderi nibo basangiye bavukana muri abaki turi abasita babaki twebwe turi abatuye abatuye naho hari abatenderi hari abafirire hari abanyabungu hari abatambu hari abagwera hari abaguge hari abashotsi nibo bariya babiroromera ngaho urabazi noneho uvuye kuri wewe ukavuga ngo ukavuga izina ryawe na sogokuru ibitabo kera narabitambara byanditse ba kende wandika ibyari by'abanyabyinshi numara niba ushaka kuhuza abanyamurenge uyu nguyu nawe azazana iki ndagukunda cy'abakabakaba ngaba aho rero azazana igitabo cyabo aho uzana igitabo cy'abazigaba uzana igitabo cy'abatwari uzana igitabo cy'abategeke uzana igitabo cy'abanyakarama uzana igitabo cya imiryango gasinaye nakubwiye abanyabungu n'abanyabungu turi na Museveni tuzamushyira mu wacu uriya Museveni twasanze Museveni avuka mwabamuhima mwanda w'ibere twaranditse twebwe twararanditse ari mu mutemwe muri munzu none niba ushaka kugira ngo uhuze abanyamurenge ntubaze igitabo urumva ko mpamvu gukorida ntubaze igitabo cy'abasita gusa ufata imiryango 12 iyo nakubari ibitabo byabo niba murashaka kumenya umubare nabyo birahagije ariko umubare ntabwo ibyo byose turagushimiye niba nzi umubare w'abatuye sinzi uw'abatanu sinzi uw'abanyabungu sinzi uw'abatenderi sinzi uw'abagore turi benshi cyane kugira ngo ugire urumvaga ni birebire tugufata iyo miryango amazu ukakizana nanjye kazana icyo abatiza twarangiza ukadukurikira inzu ikaguha umubare w'abantu
yewe ubu natumye ngo bazazane umubare w'abatuye nibyo none se mu minembwe kiriya gihugu cyo mu minembwe kizaturwa gute abantu ko bahe barwanira ibibanza bizagenda gute nahari iwawe barahafashe basohora bareka yewe natumiye nahamagaye Karoli bazagenda kuri gendarme nindi wababwira ngo bagurishe Minembwe n'igihe mufunga nari mutumyeho kandi aratsindwa Minembwe ni igihugu cyane kandi ndetse ndi umutware niba munemeye n'umutware no muhagarika yengera ububasha buva ku Mana nabarira ndi Minembwe mufunga karabayenda ko yaguze na gitongo Minembwe ni azaje Rurenge igihugu ni cyakagura moya na Karoli kandi nabo nije wakibahaye urumva n'umushigikiye biroroshe natumye gendarme ndadabwire ndahinda mu kugurisha ubutaka bwa Minembwe bite Minembwe ndizagura kidora bagurishije igihugu dore iko kuko yaga dukorera ngo atakumbwira ngo ndahinda ngo yamushizeho toya wamushyiraho waramubwiye ngo azagurishe Minembwe niba ubutwara ari ubwa Karoli ari ubwawe ati aza umuntu azaza kakuganageze mbapangire gitabo kigire wumva abantu rero mpangira bose uje wese yaza ngapanga sinabikubwiye noneho umuntu azaza bapima igitabo bandika imetero bamubaze bati inzo biro bakite bamuhe gusa tibakagurisha igihugu nibyo kabisa ariko mwebwe kibo bumva Imana yaramwe cyangwa ngo bazampa indege nzagenda byo kubibabwira ngewe wabivuga kuko ngewe noheraga kubivuga ubwo abari abatware nahamagara kandi kabahe ubutware sinza ngwanira ubutware ariko ngewe ndeba igihugu kavuga uko Imana itegeka gusa kibakayigurisha muba muzanye umuvugo none se ko duhe twubaka baragerageje kundeka baraheka none dore isaha zirageze kurubaka kabarane ubutaka bw'ugurishwa oya none n'abana banje barangize 3 kaminuza abana bawe ndabaheka mu mugongo niko negeje mbwira rero sibo babaye bubaka iki gikoni oye ni kadastere ubu bari bafite kiraka carashize ariko niba bahakaze zakatura baze bagenda bubaka buri umwe ugenda umuheza agende yubaka ahandi bamba amafaranga gurinzo amafaranga azakodesha nibaza niyaje kucumira none ndagenda mu mukobwa ndagenda muri gungu umukobwa ndafite ikitwaye umusinga ni umukozi none niko nuko ndashimye ko mwaza abantu benshi ko baza bavuga ngo tuzaje mu abantu benshi baza bavuga ngo tuzoja mu Minembwe tuzaje Kivu kuko nije wanditse inganji duduyumva izabamwe amaforeni y'inka hazaba n'ikibuga cy'indege cyo gusura inka hazashingwa n'icyuma mwirango rya mizimu kijya kivugana n'ikiri kuri Gitavi kivugana n'ikiri mu Bugesera tacuzi wo n'ikiri kuri Simbi yo mu Ruhengeri tacaze uyu mwana ni hati aho inemba durumu ndahasi niho tuzatangirira inka zo gukama z'inkungu umubembaza tunavuge inka z'inzungu cyo muzaziragirira inemba na za kirisi ariko kwa mwene rubara none aho izindi nka zizabira Urenge Imarango naharya nasanze namusamarango narabimubwiye zobaze taruhembege tumye banze ngo ntibatwika ni ntwari da kabisa ni inonjwa hazaba inka n'ababembe narababwiye muranga gutwika inka z'abanyamurenge ntihazaza abatari abanyamurenge uzobura naho uhinga niko njyewe nza mbona nimuneka bazi mu muvuka igituma twangana n'ababembe nuko mwanze kubashingira igituma mwangana n'ababembe mwanze kubashingira nukubera iki mwanze gushingira ababembe nicyo mbaza cyatumye mwanga gushingira ababembe ni byiza n'aba narababariye kandi bagize isoni hano twebwe turi ubwoko bw'Aburahamu ubwoko bw'Aburahamu ntibuza bwivanga
murashaka na mwembi ariko dore cyatumye ibintu biba n'ubu gituma gacaca yanze guci uwakoze icyaha akaba afite umukobwa w'umukaderi batondeka ku mugambane umugore akaja kubwira ndio gituma gacaca yanze kurangira imana ntiyigeze ibishaka twebwe turubwo bwabura hawe okay none sikosa n'imana yabivuze sikosa noneho turagushimiye kuri bitanu none ngubu Yesu arenda kuza uzoshorera inka n'igisabo ubishyire mu bembe byo kuzana umukobwa we reka ngaho nzo ndifata niko zivuze ukuri Yesu agiye kuza Yesu agiye kuza niko so turashimye nanjye nasimye ko mwansuye none dufite igitekerezo cyo gukora filime y'amateka y'abanyamurenge ibi Kongo mwabigize neza none inama watugira ni ya Kongo ya Kongo ko turashaka gukora amateka yanyu ruguru mwabayeho arasaba inama saba jewe inama nakubwira uko mwazanye ibi byuma kandi bigafotora kandi birabona inama nkugendera njyewe uzagenda umpamagarire bariya bapateri bakuru bose bafite ubutunzi nk'abariya bamagana baratunze ntacyo bimaze aduko bagahungu ba munyarwanda muzabashake mubampamagana nimubabona bakaza bakabemerera nzaza inama mbabwira ni ukubabara ngo guhera none mugende dufungure konti ikigega cyo gufata uyu murimo babaha amafaranga aya mafaranga namara kuboneka akagwira mukaza mugenda mwandika n'ibyo bitabo uhoze umbaza mukabikumanya bikorwe n'amafaranga ayo mafaranga agumye konti kabaho azagwira niyo azavamo kumpagurutsa ingeri Goma ingere mu Minembwe ingeri Burundi ingere ahari Bukavu nuko muzaba mufite ububasha inama mukubwiye muzogenda ubabarire bange cyangwa bembe nibyo kabisa yewe nuko nkugenda nibyo kabisa kandi mwagezemo mukabona n'abandi bagira neza umuntu uza kuzana ikintu ariko wihereye boza batera inkunga bakabafasha ngo bikomeze ni byiza cyane kuko bitozimye nibyo kabisa bikazimye kuko uriya mugabo wanere namubona nanyuzwe cyane nanjye nubizana ukanshyirari n'ubu abanyarwandaga nibaza sinkibemereye nzavuga ndikera nari ifotoza mugende muzandebera kuri televiziyo yanjye iyo bari kuvuga ngo nibamara bazayijyana iriya y'u Rwanda ngo nza mbonekera mu byuma sinkibishatse kandi muri abanje cyane none sindabemereye uyu murimo twatangije usengere basengere udusengere basengere kubicanira oya hano dusengere ngaho reka mugira mugende kankingenge Mana data mu izina rya Yesu Kristo wageze ku musaraba wikorera imitwaro ututubikana icyuya uva amaraso menshi wongera gushanyura ruriya rwandiko rwaturegaga kandi warukuje kubwo kubambwa ariko umaze kunyaga abatware bari bafite ubushobozi wabahemuye ku mugaragaro wegura ibituro birakinguka imva zirata imitutu uhamagara barazaro bari barapfuye baritaba barazuka umanika irembera ry'umusaraba rubanda barabo baratangara baravuga ngo ntabwo bari barigeze babona Imana iturana n'abantu nuko wari warasa nabo bagasangira nabo ukambara kamero ukaba umugaragu w'imbata ukishisha bugufi ukaganduka ukagera ku musaraba ati kandi nugera ku musaraba uzanesha kandi amavi yose azagupfukamira urabyemera Yesu none ga aba bagaragu bawe baraha uyu murimo ukomeze ntihagagire n'ikintu na kimwe kizazimira cy'umuryango w'Aburahamu ari wo Banyamurenge niwo wampamagaye nkiri muto none ga ngaba bagiye gutaha ubagasanire kandi uyu murimo wunganire kandi ubatera inkunga ubaye ikigega gihagije
abantu bose bazacitabire kandi bacyumve kugira ngo ibintu byose byandike bishike ku rutonde. Uri mwiza Yesu, kandi uri Imana ikomeye. Uri Imana ya Aburahamu, uri Imana ya Daniyeli, uri Imana ya Eliya, uri Imana ya Isaka. Ngaho ga mbasabiye umugisha kandi bagiye kugenda, mbahaye amahoro cyane nabo kubw'izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Amen. Ubwire ya Mariya kandi Umwera jambara. kura filo. Takibazo. Kumvamisi. Yimba Masunzu. Kumukora tukamukora mu mafaranga. No kumgira ute? Hariya kasi kugira mutatse. Ukabikora neza. Tubona kazaduha ifoto yase. Asubiza kazaduha ifoto yase. Uzayishiraho kuri ya CD yawe uzaba. Banagiye gutsekera. Sagashasha. Yes, ndi nari bakamye. Sono mari seremwe uriya. Ngo? Uriya. Mufite umwami. Tembo bayakuze gusenga Imana yo. Uze kwitirirwa gusenga. Bazatanga n'amaturo. Niko kweza kuvuga. Nariko. Ese mukorende uko twakoreye n'abandi. Niko soko. Muri Bibiliya igitabo ukunda ni ikihe cyangwa ijambo ry'Imana riza rigufasha ni irihe? Riza rimfasha ry'ubutumwa ni mu gitabo cy'Abaroma igice cya mbere ku murongo w'8. Igice cya mbere ku murongo w'8 mu Baroma avuga gute? Hasomeka igice cya mbere. Ahandi azagufasha ni hehe? Ahandi hazamfasha ni mu Baroma igice cy'8 ku murongo wa mbere. Naho indirimbo hariya ko nabona indirimbo nayo uzi no kuririmba. Indirimbo nza nkunda. Nabajije uzi no kuririmba. Nza nkunda indirimbo nkunda baza baririmba cyane kanezero. Imana irinda Abisiraheli iba maso ntisinzira. Niyo nkunda. Mu Baroma igice cya mbere no ku 8 haravuga ngo twebwe abo muri Kristo Yesu ndateka tuzacirwaho kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo wo muri Kristo wamaze kutubatura mu itegeko ry'icyaha n'urupfu. Ubwo amategeko yari yarananiwe kubw'integeke zacu mu mwuka wa kamere, Imana yabishoresheje umwana wayo ikinege. Iyo niyo rigufasha irindi nkunda rizarimfasha. Dawudi yaravuze, Yeremiya yarahanuye ngo umutima uruta ibintu byose gushukwashukwa. Dawudi nawe aravuga ngo Mana undemere umutima mushya kuko wambikije ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntazagucumuraho. Yesu nawe ngo ahaguruke kuvuga ubutumwa mu gitabo cya Matayo ibice 5 ku murongo wa mbere. Aravuga ngo hahirwa abakene b'imitima iboneye ngo kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Abakene uvuga ni abahe? Abakene b'imitima. Abakene mu mitima? Ngo ubwami bwo mu ijuru ni ubwabo. Okay. Abantu bakeneye ijambo ry'Imana. Iyi nkoni rero iyi nkoni nayihawe n'Uwiteka. Rambara ati haguruka. Ubuhanuzi wahanuwe muri 61 burasohoye uzamuke zo guhamagara ubwoko bwanyu bwatatanye busubire mu minembwe. Ampereza iyi nkoni. Iyi nkoni nayo rero iri mu cyimbo kirya ya Mose. Amos rero yarahaye agenda
Imana iramuhamagara hariya mu Giputa kwa Farawo ati genda ubwire ubwoko bwanjye butahe Amosi ati njyewe ni umugabo wo kuza guhangara Farawo ngo narekure ubwoko ati sinemeye niba ari Imana ihaye imbarire ati mpa ikimenyetso Uwiteka aramubwira ati icyo nikufite ati ni inkoni ngiyi aho ati yikubite hasi ayikubita hasi ihinduka inzoka ati yifata umurizo ngo yifata umurizo ihinduka inkoni ataho icyo kimenyetso tugendaga ndagutumye ubwire Farawo arekure ubwoko bwanje nubishe gutaka kwabo naho rero kariya kantu mpaye mbona kamanitse hariya ni igondera igondera niba gushaka ni vuta ni igondera reka yizane yizane turebe kazane turebe Nzanivuza abana bakuru umudogodo barayibaza barimo hanyuma tweba iyo batewe n'ibidayimoni aza bampamagara batuze imodoka iri hano batuzanigana yagondera yawe ngiyi ukayivuza ukayivuza nivuze vugiriza ngiyi iza yirukana abadayimoni niyo izicecekesha n'abagiye kurwana indwara baka Amena ingunga sabete izari kutambura mukuru na nzira izigende birometero 300 ibidayimoni byo mu kirere bikamanuka bikika hasi bigahunga umukristo akabona uburyo bw'isanzuye iyi ni intwaro nawe na Yesu nkiri mutoya kandi hari abadayimoni na hari abarozi iyi havugiye babonye akaga bazabahunga imbaraga zigashira iyi ni intwaro niyo gondera Imana yari yarahaye Abisiraheli niyo yaduhaye nicyo gituma nazi yavuga ati turi ubwoko bw'Aburahamu amen no amen amen niyo imanura imbaraga ikanesha urugamba dusenga hari imyuka y'ibidayimoni n'iyindi myuka y'abarozi iva mu kanwa k'ababisha iyi niyo twahawe nkiri umusore twageze dusoma Bibiliya ikatubwira igondera tukayiyoberwa bukeye tugeze muri 71 muri 70 gusa Imana iravuga ati uhamagara abayumbe abakobwa abasore n'abahungu musenge mwambara imbaraga z'Imana nurangiza iriye gondera ndayibarangira niba muza muyisoma mukayego iyo yavuye ati iriya niyo narahaye ubwoko bwanje bwitwa Abisiraheli ati bene wanyu ati namwe rero ugende uje ku isoko nusanga babazi inka bakuye amahembe ihembe uzokomeza umuriro uritwike urikubite hasi rive mu munyu urizana uribike ryume nirimara kuma uzaribaza numara kuribaza muzaritobore nimumara gupfundike mu mugozi niyo gondera niyo ntwaro mbahaye urubyiruko shegeye nari umusore niyo yi amen amen niyo yiga rero ntezivugwa atari umuntu atari wite kuyivugiza tibibaho iyo mugeze no mu masanganzira cyangwa ahantu hari urugamba cyangwa ahantu hateye ubwoba mushaka kwinjira hagacikana izibabara ngo mubanze muvuze igondera amen amen
nambura igofera rero iki gicaniro tukita amahombe ariko mu kinyarwanda ni igicaniro. Iki gicaniro nagihawe muri 67 maze gufata Minembwe maze kwifatira avuga ati ubaka igicaniro gusenge abantu bose binjire kandi iki gicaniro cyo kizubakisha amatorero. Noneho rero niwo muragi nahawe. Iyo ngeze ku musozi igicaniro cyo kize kibanza kubakwa inzu yanjye itarubakwa. None iki gicaniro cya iki kirecho cyitwa Arufa na Omega, uruganda rw'imitima yabera. Ikiza gikorerwa hano n'amasengesho. Twadusenga kuwa kabiri none baraza bararemwe bazasure bazasenge kuwa gatanu. Nuko iyo basenga rero iyo nsenga haza abarwayi kabasengera Imana ikabakiza. Aho hakaza bafite ibibazo by'amayitaji bitandukanye kavuga ati njyewe nahuye n'ibibazo, njyewe mfite imanza, njyewe mfite intambara mu rugo, ngasenga Imana ikabirangira. Iri kanju wari impaye sindamubona yayohereje ari 2 n'amashati 2 n'iyi telefone abinayirobe naramusengeye Imana iramuzura amaze iminsi 4 mu byuma. Ni uwacu umunyarwanda. Ni byiza Imana ishimwe. Arafunguka arakira ayohereza. N'ubu azavuga ngo nambona azaza ngo azangabira inka yo gushima Imana kuko yakize. Niyo mirimo yaho ngaho. Iki gicaniro kikasengera amahoro kugira ngo igihugu cyacu kigire amahoro. Iki gicaniro kigasengera ngo intambara ziriho mu bihugu byadikanyije n'igihugu cyacu ziceceke. Imana ikazicecekesha. Aho iki gicaniro kigasengera abadamu bari mu gutandukana n'abagabo batarakoranye amasezerano. Kiza kibehamagaza bakaza umugabo n'umugore gasubira Imana ikabahuza bagasubira bakabana bakubaka urugo. Iki gicaniro giteganyize mu minsi iri imbere ko kizazariya kuri sade kigahamagara n'abayobozi b'u Rwanda bose bagapfuka mu Uwiteka tukabarambika ibiganza. Kiyagire n'umuntu n'umwe wakwikakaza ngo ari hejuru y'amategeko y'Uwiteka. Nicyo bishinzwe iki gicaniro icyo kiza gikora. Okay. Karaha iki rero ni ikigega Imana yampaye ngishikari muri 96 nubaka igicaniro abaje gusenga baza bashiramo amaturo. Ya maturo rero niyo azamfasha, niyo azazana umuriro, niyo azagura ibiberago. Niyo mpamvu nicyo gituma bigakora imirimo y'Imana. Rero umugaragu wawe kuri aya matariki y'ukwezi k'8 aza kuzaniye amaturo umushimire kandi umugasani umuzamurira mu buturo bw'ijuru iryitwa muri Yohana atadagera bakengezi n'abajura n'abanyazi ubimukomerezaho. Ndabizi umunsi tuzumva kamarayika n'impanda y'Imana imirimo tuzazamuka tuzahagarara imyaka 3 n'igice. Imirimo umuntu wese yakoze yayisuzuma kandi azanezerwa. Aho yaronkeye amafaranga uhagomorera imigisha umuhe byinshi azagutangira byinshi. Ngaho umugasanire n'umuryango we kubw'izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Amen. Murakoze cyane.
ikibazo bazana n'amagorari da rero abanda mutari kanombe niko muzi akamwe nambarira